tunezerewe Imana ibanye natwe kandi igiye kubana natwe n'uyu mwanya. Turavuga ku Mana ihindura, inyuranya, igakiza, n'agakiza kwitegereza ikabaha kumenya, niyo inyuranya ibihe. Bakundwa, munyemerere mvuge ku jambo ibihe. Ibihe Bibiliya ibivuga neza mu Bwiriza 3, avuga ngo hariho igihe cyo kuvuka, hakabaho igihe cyo gupfa, hari igihe cyo gusenya, hakabaho igihe cyo kubaka, hari igihe cyo kujugunya, hakabaho n'igihe cyo gutoragura, hari n'igihe cyo kwibagirana, hakabaho n'igihe cyo kwibukwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana ni Imana ijya inyuranya ibihe. Iyo umuntu ataramenya igisobanuro cy'ibihe, imikorere y'Imana ku bihe, ashobora kubaho mu buzima bwuzuye kuvangirwa, yibaza kubera iki jyewe. Ariko iyo umuntu yasobanukiwe ko dusenga Imana y'ibihe, Yesu ashimwe cyane. Iyo umuntu asobanukiwe ko dusenga Imana y'ibihe, iyi Mana dukorera idakorera mu kavuyo, ahubwo ni Imana igendera mu bihe. Iyo wabisobanukiwe, hari ibintu bitagutera ubwoba mu buzima. Haleluya. Haleluya. Hari igihe cyawe nango gisa n'icyanjye. Buri muntu wese afite igihe cye. Buri muntu muri ubu buzima afite igihe cye. Niyo mpamvu ntukagerageze kwigereranya n'abandi. Ushobora kwigereranya n'umuntu uri mu gihe cye ugakomereka, kuko igihe cyawe gitandukanye n'icyabo. Iki gihe turimo hari abaterana, ariko ntabwo duterana. Ariko bishobora kuba umutego ku muntu yigereranije n'igihe. Hari igihe ibihe biratandukanye, gusa twizera Imana ijya inyuranya ibihe, igihindura ibihe. Amen. Kuba uyu munsi ukenye ntibivuga ko ubuzima bwawe bwarangiye. Kuba umunsi urwaye ntibivuga ko ibyawe bimeze nabi, ko bitazahinduka. Kuba umunsi baguhaye preavi mu rugo, benda kwirukana mu nzu, ntabwo bisobanura ko ibyawe byanze burundu. Kuba ubu ngubu tuvuga ndafite amafaranga ajyana abana ku ishuri, ntibivuge ko byakurangiranye abana bawe ntibaziga. Ni ikibazo cyo gusobanukirwa ibihe. Kuba uyu munsi uri umushomere ntibivuga ko byanze burundu. Ndacyakubwira mwene data, abakomeye uyu munsi ejo barariraga. Abafite icyubahiro uyu munsi ejo hashize barasuzuguritse. Kuko ni ikibazo cy'igihe gusa. Hari igihe Sara yiswe ingumba. Hari igihe Abrahamu yavugwaga nk'umusaza wise Abrahamu se w'amahanga, atagira nta n'ibyiringiro byo kubyara afite. Ariko cyari ikibazo cy'ibihe. Imyaka 25 bavuga ngo ni abantu bishizeho, bariyita sekuru w'amahanga, nyirakuruza w'amahanga, ariko n'akana bafite. Umuntu wabarebaga yabonaga ibihe bacyagamo, agashaka kubihuza n'ubuzima bwabo. Nenda kubwira ngo nukemere ko Satani ahuza ubuzima bwawe n'ibihe ucyamo. Ibihe ucyamo ni urugendo gusa, aho ugeze ni mu rugendo gusa. Icyo nenda kubwira ngo hari aho Imana ikuvana, hari naho Imana ikujyana. Ni ikibazo cy'igihe. Haleluya torero. Iyo dusobanukiwe ibi, ngo ducike intege, ngo tutenebuka, turakomera, dusubizwamo imbaraga, ko turabizi ko Imana yacu niyo nyiri ibihe kandi ijya ibinyuranya. Uwabonye Yosefu mu mwobo yavuze ko byose byarangiye. Uwamusanze ari mu gikoni cya Potifa yatekereje ko byamurangiranye. Za nzozi yashobora no kumbaza ngo za nzozi warotaga zirihe. Ariko nenda kubwira mwene data unkurikirana muri aka kanya, Imana dusenga ni Imana inyuranye ibihe. Ni Imana yigeze kubona Isirayeli cya mu bihe bikomeye, abantu barya abana babo. Inzara imeze nabi mu gihugu, igitondo kimwe iraza iciye mu kanwa k'umugaragu wayo, iramubwira avuga ngo ejo nk'iki gihe ibihe bizaba bihindutse. Umwe mu bantu bari baraho aravuga ngo ntibishoboka,
nubwo Imana yakingura amadirishya yo mu ijuru, ibyo uvuga ntibishoboka ko ntibishobora gusohora. Ariko icyateye uriya mugabo gupfa nabi nuko atamenye ko Imana ijya inyuranya ibihe. Ndakubwira umuntu nkurikira muri iki gitondo, dusenga Imana inyuranya ibihe, twizeye Imana ijya inyuranya ibihe, twizeye Imana ifite kontrole ku bihe, ijya ibigenza uko ishaka. Haleluya, igasohoza umugambi wayo. Niyo mpamvu igitondo kimwe umugore umwe wari ingumba, ushinyagurirwa na mukeba we Penina, igitondo kimwe araririmba mu gitabo cya Samuel ibice 2 ngo wari ingumba abyaye 7. Ibihe bihindutse wari ingumba ajya byara 7 nangwa byara 1. No. Lambra zota makata likatarabaga debrodo bahanda. Iyo Imana yatangiye kunyuranya ibihe, uwari ingumba ajya aririmba, umva uko yavuze. Aravuga ngo nawera nk'Uwiteka. Hari igihe tutamenya ko nawera nk'Uwiteka kugeza igitangiye kunyuranya ibihe. No. Aravuga ngo kuko nta yindi Mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Kuko umenya neza muri ya miraba, muri wa mubande, nibyo, mu mataba, muri iyo misozi itarangira. Iyo umbonye Imana itangiye guhindura ibi, umenya ko ari igitare. Impamvu utigeze utenebuka ngo uhanuke ku musozi wikubite hasi, nuko yakubereye igitare. Ndashaka kubwira mwene data unkurikira iki gitondo, hari Imana igikubera igitare, gusa ubimenya yahinduye ibihe. Nta handi numvishije Ana aririmbiye indirimbo avuga ngo nta gitare nk'Uwiteka, kuko nta yindi Mana atari wowe, nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Aravuga ngo nimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, nimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga, kuko Uwiteka ari Imana izi byose. Ibyo bakubwirana ngo ari byo, Imana yo izi byose, izi birenze ibyo bakubwiye kwa muganga, izi byose, izi birenze ibyo konte yawe ikubwira message yama muri kuri telefone yawe, izi byose izi ko mu kanya gatoya hari indi message yaza. None ngo sinzi ko hari umuntu unyumva, kuko nta yindi Mana imeze nkayo. Nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Aravuga uyu mudamu ngo nimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije byo, nimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga, kuko Uwiteka Imana izi byose kandi ariyo imenya urugero rw'iby'abantu bakora. Aravuga ngo imiheto, hari mu gitondo imiheto y'intwari ivunika. Nango wanyumvishije. Haba igitondo imiheto y'abarozi bakurasa ivunika. Hari igitondo imiheto y'abanzi bayivunika. Imiheto y'intwari zakubuzaga amahoro zivunika. Kandi abasitaye bakenyeranya imbaraga, abagendaga bacumbagira hari igitondo bagendana imbaraga. Bene data ndavuga Imana ijya inyuranya ibihe. Hari ibihe ugenda ucumbagira, hari n'igihe ugenda ukenyeye, hari igihe umuntu agenda yububa, hari igihe umuntu ahindura inzira akava mu nzira nyabagendwa agashaka panya, hari n'igihe ugenda wemye mu muhanda mugari. Kuko ibyo bihe byose dufite ubuhamya bwabo muri Bibiliya. Ariko ndavugana n'umuntu muri aka kanya, turavuga Imana ijya inyuranya ibihe. Hari igihe Ana yabayeho agenda afite ipfunwe, yitwikiriye mu mutwe, atagenda yeguye umutwe, arusha afite agahinda, ameze nabi, kuko umuntu wamubonaga wese yamwitaga ingumba. Urarira ubusa ko ntacyo umaze. Yarababaye uyu mudamu. Ariko hari n'igitondo yavuze, aravuga ngo Uwiteka ari icyo agakiza, ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Ajya ashyira ikuzimu kandi agakurayo.
bwira umuntu ngo ajya ashyira ikuzimu kandi ajya akurayo. Ndashaka kubwira ngo Imana iraza kugukurayo. Aho ariho hose umwanzi yagushize, hari ibihe bije Imana ije gukurayo abera, iraza gukurayo abana bayo, iraza gukurayo ubuzima bwabo, iraza gukurayo ubutunzi bwabo, iraza gukurayo icyubahiro cyabo, iraza gukurayo ibyawe, iraza kugukurayo. Lakatabalama lembrete bagazota shikarabarabagazende lembra kasota mama mazende ligada. Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakenesha kandi agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Uwo ni Uwiteka mvuga. Ajya akenesha kandi ajya akenura. Ndasenga unkurikira muri iki gitondo, Imana igusure, Imana igukenure, Imana igusure, Imana yegura umutwe wawe, Imana igusure, Imana iguhembure, Imana igusure, Imana ikugirire neza muri iki gitondo. Haleluya. Arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru, akura abakene mu mukungugu lembra gazota. Ajya akura abakene mu mukungugu, ajya ahanagura amadeni ari muri banki, ajya amara amadeni yo muri quartier, ajya ahindura ibintu. Uwiteka akura mu mukungugu agashyira hejuru. Abatindi abakuye mu cyavu kugira ngo abicaranye n'ibikomangoma baragwa intebe z'icyubahiro, baragwa intebe z'icyubahiro, kuko inkingi z'isi ari iz'Uwiteka kandi nizo yashyizeho. Oh haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Haleluya. Uyu nguyu ni ujya ucecekesha abasakuza kandi ni ujya uha ijambo abaryambuwe. Hariho ibihe bijya bihinduka bakundwa. Ndasenga ngo Imana ikugendere, ihindura ibihe by'umuryango wawe, ihindura ibihe by'amateka yawe. Imana ihindura ibihe, Imana ihindura ibihe, ihindura ibihe abarozi ibihe byo gukandagirwa no gutsikamirwa no kuremererwa no kurara nabi no kurota nabi. Imana iguha ibindi bihe byo kurota neza mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ihindura ibihe by'umuntu nkurikira muri iki gitondo. Iba hari umuntu wizera Imana avuge amen. Navuga ku mudamu witwa Sara wari ingumba, wageze aho wabona ko ibihe bitazahinduka nyuma y'imyaka 25. Igeze kuri 20 itaragera kuri 25, Sara yigira inama, afata umuja we witwa Hagayi amushingira umugabo, aravuga ngo babyarane kuko abonye ko Imana itahindura ibihe. Ariko ndashaka kubwira ngo nuzagwe mu kosa rya Sara, kuko turasenga Imana naje gutangariza Imana igihindura ibihe. Idusenga nugakora ikosa rizakubera umutego mu buzima. Ndakinenda kukubwira ngo turasenga Imana igihindura ibihe. Imana tukubwira, Imana tubwiriza, Imana dukorera, twakurikiye igihindura ibihe kandi iraje kubihindura. Ndabyumva mu isi y'umwuka iraje kubihindura, ije guhindura ibihe. Abantu bahoraga barira baraza kongera baseke, abari basuzuguro baraza kongera bubahwe, abambuwe ijambo baraza kongera baribone, kuko turavuga Imana igihindura ibihe. Lembra zota zegede balabalaba gazende lembra zota. Hari igihe wibaza ngo kubera iki? Bene data, ndashaka kubinginga, ibihe igihe cyawe kitaragera ntugakora ikosa ryo kwigereranya. Ubwo mitego utazikuramo, ujye utegereza igihe cy'Imana ko cyo kiraje. Ariko ndavugana n'umuntu, ntukifuze ibihe by'abandi ibihe byawe bitaragera, kuko uyu mudamu nubwo yatanze Hagayi, Imana yari ikimubikiye igihe. Iyo nsoma mu ijambo ry'Imana mu gice cya 21 cy'itangiriro, Bibiliya avuga ngo Uwiteka yongera kugenderera Sara nk'uko yavuze. Hari ikintu Imana ikuvugaho izagikora, hari icyo Imana yavuze kuri uyu murimo izagikora, hari icyo yavuze mu rugo rwawe izagikora, hari icyo yavuze ku bana bawe izagikora. Bene data, izagikora. Yabikoze nk'uko yabivuze. No.
Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranye. Imana iraza kugira ibyo yaguseze, iraza kukugirira ibyo yaguseze, iraza kugirira umurimo ibyo yawusezeranije. Bene data, mfite ibyiringiro bikomeye n'umunezero n'ubushizi bw'amanga buteye ubwoba. Ndabizi nta mbaraga, n'abazimu, n'abanyamaboko, n'abanyacubero bahagara ku mugambi w'Imana mucyo yavuze. Uwo ari we wese ntiyabikumira. Uwo ari we wese, abari bo bose, imbaraga izo arizo zose, imikorere iyo ari yo yose ntiyakumira icyo Imana yavuze, kuko isohoza icyo yavuze. Leketele barabagazende. Ndakubwiza ukuri, ibihe nango bizahagarika Imana gukora. Amakuru ufite ya banki nango yazahagarika ibyo Imana icyagukora. Nango ikora kubera ko muri konte yawe bimeze neza. Nango diplome yawe yahagarika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Nango kwangwa, wanze no gusuzugurwa usuzugwe, bibasha guhagarika icyo Imana yavuze. Ndakubwiza ukuri, iki gitondo nuzuye ubushizi bw'amanga. N'Imana niwe rutare rwacu, niwe munyamaboko, niwe munyembaraga, niwe utajya ubura uko yabigenza. Haleluya, haleluya. Bene data, wari ingumba hari igitondo yasamye. Bibiliya ivuga ngo Sara arasama, asama inda. Wari ingumba ajya asama, umukene ajya atunga, umushomeri ajya agira akazi, uwitwa umuswa ajya yitwa umunyabwenge, nk'uko umungumba yitwa Sara igisama. Bene data, nimba ingumba Sara isama, nuko n'umuswa yagira ubwenge, nuko n'umutindi yatunga, nuko aloma kanda malembra, nuko nutemere igitondo cyo kwemera iyo cyaje, na mizimu na kuzimu na marembo y'ikuzimu yabasha guhagarika umugambi wa data. Hari igitondo Sara yasamye. Bivuga ngo Sara asaminda ya Abraham, apana iyo mu mwuka, ya Abraham, umusaza w'imyaka, nango yasamye y'uwundi, y'umusaza Abraham warugwije imyaka 100. Nenda kukubwira, muri iyo konte niho amafaranga azaza. Iyo ngiyo yambaye ubusa, ni kuri iyo momo uzabona amafaranga akagutera ubwoba. Ndashaka ni muri urwo rugo hazazamuka indirimbo z'amashimwe. Aho hari amarira niho indirimbo n'ibirori bizakorerwa. Nenda kubwira umuntu nkurikira, ndabiza aya magambo Imana yamaye guhumuriza umutima w'umuntu muri iki gitondo. Ndashaka kubwira ngo Imana nta kijya gihagarika iyo yaje gukora icyo yasezeranije. Sara asama inda ya Abraham ashaje. Vuga ngo ashaje. Nango yayisamye ari umukobwa mutoya. Nango yasamye ari umugore ugifite imbaraga. Yasamye ndashaje. Paulo yandikira Abaroma aravuga ngo imibiri yabo yari imeze nkaho imaze gupfa. Eta y'ubuzima bwa, eta financier yawe nango yahagarika gukora umugambi, yahagarika umugambi w'Imana. Birashoboka ko iwawe byangana byakubuza gutangira kampani ikomeye. Nango ari question y'uko uhagaze, ni question y'uko Imana yakugendereye. Iyo yanyuranyije ibihe ikakugenderera. Hari umugoroba harayikiriyo ku nshuti za Daniel, ariko hari igitondo hari mundu mu nshuti kiriyo ku banzi ba Daniel. No, nango ndatekereza nta muntu wanyumvishije. Hari ikigoroba bavuze ko abaye ibiryo by'intare. Hari igitondo byavuzwe ko yagize ibiringiti by'ubwoya bw'intare. Sinzi bamvugana n'umuntu nkurikira. Hari ikigoroba bavugaga ngo amanutse kuba ibiryo by'intare. Hari n'igitondo bihamirizwa n'umwami yuko yiseguye imitwe y'intare, akiyorosa uruhu rw'intare, akaryama hagati y'intare, akamarirwa imbeho n'intare. Bene data, ndashaka kubwira ngo iyi si nango hari igihe bavuga ibyo bashaka, hari n'ikindi gihe bavuga ibindi Imana yashatse ko bivugwa. Ndavuga Imana ijya inyuranye ibihe. Ndasengera umuntu nkurikira ngo Imana inyuranye ibihe ari gucamo. Imana ikuzanira ibihe byiza. Imana ihindura ibihe ucamo biteye ubwoba. Natanze inama mbere kugira ngo ugere mu bihe byawe byiza ugomba kuzirikana ibi.
Kwirinda kwigereranya. Bwira umuntu ngo kwirinda kwigereranya. Impamvu buri muntu afite igihe cye. Buri muntu afite igihe cye. Uzi uko umubwiriza avuga? Aravuga mu bice 9 umurongo wa 11 ngo nongeye kubona munsi y'ijuru mbona yuko aho abasiganwa abanyabwenge abanyembaraga atari bo basiga abandi, kandi mu ntambara intwara atari zo zitsinda, ndetse abanyabwenge sibo babona ibyo kurya, n'abajijuse sibo bagira ubutunzi, n'abahanga sibo bafite igikundiro, ahubwo ibihe bigwirira umuntu bibakuri. Vuga ngo ibihe bigwirira. Hari igihe cyawe, ndavuga ngo igihe cyawe kikugwirire. No. Ibihe byawe bwiza bitangire bikugwirire. Uyu murongo wa nyuma ngo reka nsome uyu murongo wa nyuma. Ahubwo ibihe nibigwirira umuntu biba kuri boss. Nubona umugenzi wawe waguwe neza, menya ngo n'igihe cyawe cyiza kiri mu nzira kirakomanga. Kuko ibihe bigwirira abantu biba kuri bose. Nta muntu udafite ibihe. Ndashaka gukomeza kuvuga kuri ibi bintu. Ndashaka kuzavugaho kuri gestion y'ibihe. Biba kuri buntu. Buri muntu agira igitondo cy'amahirwe. Hakabaho n'ibihe byo gukakara. Hari igihe cyageze Farao arota abona ibihe imyaka 7 y'uburumbuke. Agiye abona n'indi myaka 7 y'ubukene. Yosefu amugira inama ngo sase byose bizaza, kuko ibihe bigwirira buri muntu wese. Bigusaba kumenya ubwenge yo kuzacya mu bihe bibi, kuko wakoresheje neza ibihe byiza. Ariko ndavugana n'umuntu muri iki gitondo. Ibihe bakundwa. Ibihe byakubereye bibi ugira ngo nta muntu uzakwibuka. Nenda gusoza kuri inkuru, nenda kuvugaho y'umugabo umwe muri Bibiliya wigeze kugira ibyo kwangwa, arangwa bakundwa. Igihe Paulo yahamburukaga na Barnaba bajya kuvuga ubutumwa bwiza, bari baherekejwe n'umusore witwaga Luka, ahandi bamwita Marko. Baragenda bajya mu ivugabutumwa. Noneho igihe kimwe kiragera arabasezera, hari ibyo yaragiyemo, niyajyana nabo mu butumwa bwiza nk'uko byari byateguwe. Abataye birakaza Paulo abwira, ndashaka kuvuga kuri inkuruho iri mu byakozwe n'uma 15:36 kujya kuri 41. Hashize iminsi Paulo abwira Barnaba ati, dusubire kugendera bene data bo mu midugudu yose aho twavuze ijambo ry'umwami Yesu, tumenye uko bameze. Barnaba ashaka kujyana na Yohana witwaga Marko, ariko Paulo ntiyashima kumujyana kuko yabahanye i Pamfiliya, najyanye nabo mu murimo. Nuko bagira intonganya nyinshi bituma batandukana. Barnaba ajyana Marko atsukiraho, arambuka afata Ikuporo. Paulo nawe atoranya Sila, avayo bene data bamaze kumuragiza ubuntu bw'umwami Yesu, anyura i Siriya n'i Kilikiya, akomeza amatorero. Paulo ambonye ko Yohana ariwe bita Marko atabaherekeje, yabatereranye i Pamfiliya. Paulo ararakara abwira Barnaba, aravuga ngo uyu muntu wadutereranye nanjye ndamuciye. Aramwirukana, amuha akato, aravuga ngo nango azongera kugendana natwe. Ariko nango yarazi ko Marko hari ibihe Imana yamubikiye azifuzwamo.
nenda kubwira umuntu nkurikira, birashoboka ko umaze iminsi uri mu kato waraciwe, ariko nenda kubwira ngo hari ikindi gihe Imana inyuranye ibihe, uwaciwe uwaguciye azongera kugushaka, ugusuzugura azongera kuguha icyubahiro. Sinzi bamvugana n'umuntu. Marko yabaye impamvu y'intonganya ziteye ubwoba. Baratongana, Bibiliya ntabwo ivuga uburyo batonganye. Babiri byuya, indimi ururimi rurahinduka, bakamaso aratukura, imitsi irahagarara, bapfa Marko kuko atajyanye nabo Pamfiliya. Paulo ararakara cyane. Barnaba aravuga ngo nanjye nango dukomezanya nutajyana na Marko. Intonganya zirakomera, barashwana. Umwe aravuga ngo ndacya hano nawe uce hano, ntituzongera guhura. Ugenda ukorera Imana ukwawe, nanjye ndakorera Imana ukwanjye. Baratandukana. Ariko icyo Paulo atamenye, yamenye mu bihe bikomeye, yamenye ko ari Imana inyuranye ibihe. Nenda kubwira umuntu nkurikira muri aka kanya, Imana iraza kuzana ibihe byo kongera kwemerwa. Oh haleluya. Munyemere mwumva urwandiko uyu musaza yanditse mu minsi ya nyuma y'ubuzima bwe, avuga kuri Marko. Timotheo wa 2:4 aravuga ngo gira umwete wo kuza aho ndi vuba. Dema yaransigiriye kuko akunze iby'iki gihe cya none, ajya i Tesalonike. Kiresinti nawe yagiye i Galatiya, naho Tito yagiye i Dalumatiya. Luka niwe wenyine ukiri kumwe nanjye. Shaka Marko, umva, shaka nde? Shaka Marko umuzane, kuko angirira umumaro wo kunkorera. Bene data, nutarabona umumaro woraza kuwubona. Imana yanyuranije ibihe, Imana yanyuranyije ibihe. Wa undi wavuze ngo napime kugenda, niyo ugaruka avuga ngo munzanire kuko ari ungirira umumaro. Ndavuga ngo umumaro wawe Imana iwugaragaze. Imana izana ibihe bituma umumaro wawe ugaragara. Imana izana ibihe bituma impano yawe igaragara. Imana yongera izana ibihe bituma izina ryawe ryibukwa. Imana izana ibihe bituma na buri muntu wese wari nk'inzitizi kugira ngo izina rye ritaboneka, Imana imuvaneho kugira ngo riboneke. Lagada balabagazende rimbrozata mahanda balabale brede bagazota. Ndasenze ngo Imana izana ibihe byawe kwibukwa. Paulo wavuze iriya magambo avuga ngo shaka Marko muzane kuko angirira umumaro wo kunkorera. Ndasenga ngo Imana itume abavuze ko udafite umumaro bavuga ko ufite. Bene data, ni question y'igihe, ni ikibazo kijyana n'igihe gusa. Nibiguhindukana nukavuza induru, ujye utegereza ibihe bijya bisobanura ibindi. No. Umva uko yavuze. Ageze ku murongo wa 13 avuga ngo muzane nuza uzazana umwitero nasize itorowa kwa Kapuro n'ibitabo, ariko cyane cyane uzane n'ibyimu. Alexandria umucuzi w'umuringa yangiriye nabi nyinshi. Umwami wacu azamwiture ibikwiriye ibyo yakoze. Nawe umwirinde kuko yarwanije amagambo yacu cyane. Reka some umurongo wa 21 niyo nshaka. Aravuga ngo gira umwete wo kuza igihe cy'imbeho kitarasohora. Ubulo aragutashya na Pundenti na Lino na Kiluadia na Benedata. Ndasenga ngo Imana ihagurutsa abagutaye kukwinginga nguze n'umwete. Oh no. Ndabyibuka igihe cy'Imana cyaje.
umuhereza wa vino yibagiye icyo yasezeranye na Yosefu, ariko igihe kije yabivugiye hakwiriye kandi bikorwa vuba. Ndasengera umuntu unkurikira muri aka kanya ngo Imana yongere inyuranye ibihe byawe, yongere ihindura ibihe byawe, yongere igira icyo ikora ku buzima bwawe, inyuranye ibyo bihe bikomeye, ikuzanira ibihe byiza mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Imana ihindura ibihe byawe bibe byiza mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana ikwibuke ibintu byari nk'ibitambaro, ibintu byari nk'inzitizi zituma umumaro wawe utagaragara. Data atangira bikureho, data atangira bivaneho. Umumaro w'itorero wongere ugaragare, umumaro wa bera wongere ugaragare, umumaro wawe wongere ugaragare muri icyo kigo ukoramo, umumaro wawe ugaragare mu izina rya Yesu. Imana igaragaza umumaro wawe. Oh haleluya. Njya nangara Imana yahinduye ibihe, umumaro w'umuntu uragaragara. Imana ihinduye ibihe, umuntu udafite umumaro aribukwa akagira umumaro. Sinzi hari umuntu unyumva. Imana yahinduye ibihe, umuntu waruzwi ko adafite umumaro arongera akamenyekana nk'ufite umumaro. Ibihe bihindutse, abantu birengagizaga ahinduka ikimenywa bose. Ibihe bihindutse, urutonde banze kugushiraho ujya ku mwanya wa mbere mu bandikwa. Ntukavuga kubera iki batanyibuka, kubera iki banyibagirwa. Ni ikibazo cy'ibihe. Ntukagirane ibibazo n'abantu, ariko icyama hakagira umuntu nyumva muri iki gitondo akamenya ko dusenga Imana ijya inyuranye ibihe. Imana igiremo ibihe bishya. Imana igiye kubikora. Dema nango yongera kuba umwizerwa kuri Paulo. Ariko ndavugana n'umuntu. Imana yitangiye gukora imirimo yayo. Dema ajya ata Paulo kugira ngo Marko yibukwe. Lembrekete bayan. Ariko ndavuga n'abanyumva. Ndavuga ngo buri Dema watuma gutibukwa araza kuvaho. Buri Dema utemera ko wibukwa, uwo Dema Imana iraza kumuvana mu nzira. Buri Dema wari ikibazo, buri Dema wari umeze nk'umutaka ugutwikiriye, uwo Dema wari umeze nk'igikingirizo araza kuvaho. Umuyaga w'Imana uraza kuvana Dema. Dema wari mu kigo, Dema wari mu kazi wakoragamo, Dema wari muri ibyo biro. Dema araza gutanga inzira mu izina Yesu. Bumvuga ndavuga ngo Dema atanga inzira, Dema agenda aho agomba kujya, ariko Marko agaragare mu izina Yesu. Dema malambra zota makata legede brede bayanda zikata rabaga de brede bayanda lagada barabaga zende rikando zoto mantere brede barabaga zenda lagada bahigada bahanda baba zende lele brede bayanda. Iyo Dema gihari, Marko najya agaragara. Iyo Dema gihari, Marko ahura n'ibibazo. Ariko iki gitondo ndavuga ngo Dema we tanga inzira mu izina. Dema rikata bayanda rembrekete rebayanda baba bazende. Dema aratanga inzira. Dema aratanga inzira mu izina. Dema aratanga inzira. Ndabona Dema bava mu kazi kawe, ndabona Dema ava mu rugo rwawe. Dema ajya asohoka, Dema ajya agenda akabura, Marko akibukwa. Marko we, iki ni igihe cyawe. Ndahanura Marko muri iki gitondo cy'uyu munsi. Iki ni igihe cya Marko kongera gutumirwa vuba. Ni igihe cya Marko kongera kubonwa ineza ye n'umumaro we. Iki ni igihe cya Dema kubona inzira yo gusohoka, Marko yinjira. Legede brede bayanda rakata mantele barabaga de brede bayanda zikata bahanda baba. Nukemere ko hashyizweho akadomo. Ndashaka kubwira ngo ni ikibazo cy'igi. Oh no.
ndavuga ngo hari impamvu zituma ibihe bitinda, ndazivugaho. Impamvu ya mbere ituma ibihe bitinda niyi: imyiteguro yo kwikomeza kugira ngo uheke igihe cyawe. Iyo utaragira umugongo uheka igihe, Imana ikerereza ibihe. Ndavugana n'umuntu nkurikira. Yesu ashimwe. Impamvu ya mbere, biterwa n'abantu kutabona ibihe byo kwitegura ibihe no gusengera ibihe kugira ngo baheke ibihe biremereye bije. Hari ibihe byo kuva muri gereza kugira ngo ujye kuba premier ministre, bisaba kugira umugongo ufite imbaraga waheka icyo cyubahiro, waheka uwo munezero, waheka ubwo butunzi, bishya gushora imizi no gukomera. Ndasenga ngo Imana ikomeze umugongo wawe, Imana iguha ibihe byo gusabana n'Imana no kujya mu busabane kugira ngo ukomezwe nayo, ushobore guheka ibihe byiza bikuje imbere. Ndavugana n'umuntu. Impamvu ya kabiri itinze ibihe ni icyaha. Hari igihe umuntu akora avangavanga. Ndavuga kuvangavanga. Iyo uvangavanga bikerereza igihe. Ariko ndavugana n'umuntu. Kuvangavanga ni ikimenyetso cy'uburangare, kutamenya icyo ushaka n'icyo utegereje. Kuvangavanga. Icyaha. Kuba muzima butitandukanya, butiyegurira Imana, butava mu mwanda. Ibintu byose ukabifata nkaho bisanzwe. Kuba flexi, korohera buri kintu cyose kikuje imbere. Umuntu witegura ibihe bikomeye ni umuntu ukenyera amakamera nka Yosefu, akora ikosa ryo kurenza umunsi ngo nezeze muka Potifa. Nango wanyumvishije. Hari abantu batindije ibihe byabo no gushaka kunezeza muka Potifa kubera kutareba kure. Iyo ni impamvu yo gute. Hari abantu Satani atega iyo abonye igitangaza kimuri hafi, akamuzanira muka Potifa yambaye ubusa. Ndavugana n'umuntu. Umuntu ushaka kurenga ibihe agomba kuba umuntu umera nka Yosefu wamaramaje, wiyemeje guhanga amaso ku isezerano, amaso yayashyize ku ijuru, nta kindi areba uretse ubutabazi buturuka hera. Yesu ashimwe cyane. Ikindi cyose nta mwanya gifite ku buzima bwe. Icyaha. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Impamvu ya gatatu. Impamvu ya gatatu, kubera kudakunda gukiranuka. Abantu benshi ntibakunda gukiranuka. Murangurikira icyo mvuga. Iyo wiyeguriye Imana uhitamo kubaho ubuzima bukiranuka, abantu babireba n'igihe batabireba. Bikaba ishyaka ry'umutima gukunda gukiranuka. Umva uko ijambo ry'Imana rivuga mu Bible 1:9, kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima, ikakurutisha bagenzi bawe. Bisaba gutunga umutima ukunda gukiranuka ndetse no mu bihe bikomeye. Vuga gukunda gukiranuka mu bihe bikomeye. Iyo na teste na témoignage ishobora kuboneka. Vuga gukunda gukiranuka ndetse mu bihe bikomeye. Byihutisha ibihe by'Imana ku buzima bw'umuntu. Ariko hari umuntu. Impamvu ya kane ndasoreza kuri yo, kudasenga bikerereza ibihe by'Imana ku buzima bwe. Vuga kudasenga. Nango Imana inyuranye ibihe. Nusoma inkuru ya Daniel yose,
kugira ngo Imana inyuranye ibihe byatewe n'amasengesho ya Daniel hamwe na bagenzi be Shadraka, Meshaki na Abednego. Bamaze gusenga Imana inyuranye ibihe. Ariko ndavugana n'umuntu nkurikiye. Iyo ugiye mu gitabo cyo Kuva ibice 23, bamaze gusenga ngo Imana yumva gutaka. Imana yibuka isezerano. Imana imanurwa no kubatabara. Bene data, urashaka kubona ibindi bihe Imana yakuhishiye, ukeneye kuba umuntu wamaramarije gusenga. Ugomba kuba amaganya yawe agomba kumenywa n'Imana. Amarira yawe agomba kuboneka imbere y'Imana. Kwifuza kwa kugomba kumenywa n'Imana yonyine. Ugomba kugira ibihe nayo. Ugomba kugira ibihe byo gutakamba Imana. Ugomba kwirinda kurangara. Ugomba gusabana nayo ku buryo buhagije. Nenda kubwira umuntu usenga n'Imana itegura ibihe ku buzima bwe. Haleluya. Bamaze gutaka kuzamutse kugeze mu ijuru ngo Imana yumva. Imana imanurwa no gukora ibindi bihe. Oh no. Numvaga iki gitondo cyakubwiriza guhora kubanziriza gutabarwa. Ariko nangwa Imana imanukira guhora iyo hatabonetse abatabaza. No, ndavuze amagambo avuga. Niba uri mu bihe byo gutotezwa ugomba kumenya n'ibihe byo gutabaza, kuko ihora inzigo yaravuze ngo nimukihorere ndihagije kubahorera. Ndavugana n'umuntu muri iki gitondo. Hari umuntu wahawe umugisha muri iki gitondo. Ndabaza, hari umuntu waba wahawe umugisha muri iki gitondo? Yesu ashimwe cyane. Iki ni igihe iyo uca mu bihe bikomeye ugomba gusenga ngo ibihe byiza bize, kuko Imana yacu ni Imana yumva. Ni Imana yumva. Icya gatanu, navuze gukunda. Hari abantu babayeho nk'inzererezi badafite umurage. Oh no. Ugomba kwihuza n'umurage wawe. Kuko umurage ni ikintu uhabwa n'umuntu Imana yaguhaye. Ndavuga amagambo yumvikana. Bibiliya iravuga ngo umuntu mwiza asiga umwandu kugeza ku buzukuru. Umuntu wese mwiza Imana yagushize imbere, iba hari umuntu Imana yagushize imbere, ugomba kuzirikana ko hari umurage wawe ku buzima bwe. Ugomba kugira ubwenge bwo kwihuza n'umurage. Umurage Imana itanga ugenda ku rurimi rw'umuntu. Oh no. Ndabaha ubuhamya bw'umuntu umwe muri Bibiliya. Filemoni 1:10. Ndakwingingira mwana wanje, nabyariye mu minyururu yanjye Onesimo, utajyaga kugira umumaro kera ariko udufitiye twembi. Onesimo nta mumaro yari afite kuri Filemoni. Yari umujura, yari inkorabusa, ariko umunsi yahuye n'umuntu wari uhetse umurage we, ariwe Pawulo, nawe mubyarira mu minyururu ye avuga ubutumwa. Arangije arandika, abandikira umuhungu we, aramubwira amagambo. Reka nyasome yose neza. Leketele brede bahanda rambrazota mama zende. Aravuga ngo misemo kukwinginga kubw'urukundo, kuko nduko ndi Pawulo umusaza kandi none ndi mbohe ya Kristo Yesu. Ndakwingingira umwana wanjye nabyariye mu minyururu yanjye Onesimo, utakugiriraga umumaro kera ariko none akaba awutugirira twembi. Hari umurage ukuvana mu rwego rw'abafite umumaro ukakwinjiza mu rwego rw'abantu bafite umumaro. Abaswa ntibajya bamenya icyo kintu. Oh no. Niwe nkugaruriye, ndakwinginze umwakire nk'inkoramutima yanjye. Onesimo yashakishwaga uruhindu nk'umujura wibye Filemoni. Mu guhunga ahunganye ibyo yibye arabirya birarangira,
ahura n'ubutumwa bwiza bwabwirizwaga n'umusaza witwa Paulo wari mu nzu y'imbohe. Yumvishije ubutumwa, Onesimo yikubita hasi arihana. Onesimo ahitamo guhinduka, ahindura Paulo umubyeyi we, yakira amagambo ava mutima wa Paulo no ku rurimi rwe. Paulo amwitegereje, abanye nawe atangiye gukorera Paulo. Paulo aravuga ngo nango nakomeza kubana nawe ufite izina ribi, ndashaka kuri guhanaguraho. Amwaturaho amagambo, abanza kuyahamiriza Filemoni wamwitaga umujura. Arambwira ngo subira kwa Filemoni utwaye uru rwandiko nanditse, umubwire asoma uru rwandiko. Aravuga ngo misemo. Hejuru aravuga ngo kubw'ibyo mfite ubushizi bw'amanga bwose muri Kristo bwo kugutegeka ibikwiriye, ariko misemo kukwinginga kubw'urukundo, kuko nduwundi Paulo umusaza kandi none ndi mbohe ya Kristo. Ndakwingingira umwana wanjye nabyariye mu minyururu. Hari igihe umuntu aba aca mu bihe bikomeye bitamubuza kubyara abakomeye. Ndavuze ibihe ntibibuza ubyara kubyara. Hari n'abababyariye mu modoka, imodoka igenda. Hari abababyariye mu ndege, indege igenda. Hari ababyariye muri treni igenda. Ikibazo ni uwukubyaye nicyo azagusigira. Ndavuze muri iki gitondo, ndakwingingira umwana wanjye Onesimo nabyariye mu nzu y'imbohe, mu minyururu yanjye. Kera naramubyara nta mumaro yari afite, maze kumubyara uyu munsi amfitiye kandi nawe twembi adufitiye umumaro. Nuko umwakire nk'inkoramutima yawe. Kuva uwo munsi nango yasubiye nk'umukozi wo mu rugo rwa Filemoni, yasubiye nk'iyo nk'inkoramutima ya Paulo. Ndasenze igituma benshi batinda guhura n'umurage cyangwa n'igihe cyabo ni ukutamenya kwihuza n'umurage n'uhetse umurage wabo. Ndasengera umuntu unkurikira muri aka kanya ngo Imana ihumura amaso y'umutima wawe kugira ngo umenye uhetse umurage wawe mu izina rya Yesu. Reka nsenge. Hari umuntu mvuganye nawe, iba hari uhari akomera Imana amashyi avuga amen iremereye. Amen iremereye. Ndashaka kubona amen iremereye iri muri majuscule. Lekete rebredeba rakato sekendele rebredeba gazota zikata malama rebredeba handa. Ndavuga ngo Imana iguhuze, Imana iguhe ubwenge bwo kwihuza n'umurage wawe. Kuko umurage uri mu rurimi rw'umuntu, uri ku buzima bw'umuntu. Nanga uri ku mwijuru, uri ku buzima bw'umuntu. Umurage wa Elisa wari ku muntu w'inzerezi utafite naho yega mu mutwe. Ndavuze reka nsenge. Data ndagushima, ndasengera buri muntu wese nitaye ku byo bacamo, ariko nitaye ku kintu kimwe. Uri Imana inyuranye ibihe. Nyuranye ibihe bya mushiki wanjye unkurikira, by'umukobwa, umupapa, umumama, umusore unkurikira muri aka kanya. Mana hindura ibihe. Warabikoze. Wabikoreye Onesimo, wabikoreye Yosefu, wabikoreye Daniel, wabikoreye Dawudi, wabikoreye abizera batubanjirije. Ndasengera umuntu unkurikira aka kanya ngo unyuranye ibihe bye, uhindura ibihe bye, umuzanira ibihe bituma amenya ko wabaye urutare mu bihe by'amarira ye, kandi bituma n'abasekaga bamenya ko mu ijuru hari Imana ibashije kandi ishoboye. Ndasengera urwaye ngo umukize, imbohe ngo uyibohore, ubabaye ngo atabarwe. Kristo mwana w'Imana, ndasenze ngo ugenderere buri muntu wese unkurikira uko wabigenjeje ku bwa Sara. Uhindura ibihe Mwami, ugirira abankurikira bose neza, ubatabare. Mana muri uku kwezi kwa 9 hamwe n'ibyo wakoze byose ndagushimiye. Ngushimiye ko watubereye amaboko, ngushimiye ko watubereye urutare rukomeye, ndagushimiye kuzanye n'ibindi bihe byiza, ibihe by'ubuhamya buremereye bukomeye buzatuma izina ryo ryubaho kandi Mana rishimwa. Kuko Mwami wavuganye nanjye uravuga ngo mu nkovu zacu ngo nibwo butumwa bwacu. Ndagushima ko hari inkovu zizamamaza ko wazutse kutaheze mu mva.
nguhaye icyubahiro papa. Reka muri izi nkovu z'amateka mana abantu basoma ibitangaza n'ibimenyetso by'imirimo ye ku buzima bw'abankurikira, natuye umugisha ku buzima bwabo, ukomeza imigongo, wongera ubateza inzara n'inyota yo kukwegera no gusabana nawe. Mureka itorero rye gucirwa intege n'ibyo ducamo, ahubwo risubizwa ibyiringiro, kuko n'abatubanjirije bamaze imyaka 300 badaterana mu nzu. Ahubwo mwami igihe cyawe kiragera, ubikora neza nk'Imana. Natuye umugisha kubankurikira, kugirirwa neza n'imbabazi bibomeho bibabeho, ishimwe n'ikuzo bikugarukire mu izina rya Yesu umwami wacu ndasenze, amen.